dukomeze tubifurize ibihe byiza mwese mwese bakunzi b'Umuhuza TV tunabaha ikaze muri gahunda zacu. Uyu ni umwanya w'ikiganiro ubuzima buzira indwara, ikiganiro mugezweho ku bufatanye na Hôpital La Croix du Sud kwa Nyirinkwaya. Uyu munsi nanone turi kumwe na Dr. Butoyi Alphonse agiye kutuganirira kuri infection urinaire. Imucikwe infection urinaire ni infection ifata inzira z'inkari, no kuvuga igice bita iretre, umuyoboro unyuramo inkari zisohoka uruhago ariko vesi cyangwa bladder mu cyongereza, bishobora no gufata imiyoboro ituruka mu mpyiko izana inkari mu ruhago zo bita iretere, ikaba yagira no mu mpyiko bwite. Ubundi habaho infection urinaire yoroheje cyangwa infection urinaire simple ishobora kugera mu ruhago gusa. Iyo ibaye ikomeye cyangwa severe irazamuka ikagira no mu mpyiko. Akenshi ibimenyetso bikunze kugaragara bya infection urinaire ni ukunyaragura. Umugore aranyaragura kenshi cyangwa yewe n'umugabo akajya kuri toilette kenshi, kunyara kenshi, yanyara akababara, ibyo bita dysurie cyangwa mu gifaransa cyangwa dysuria, ashobora no kugira kuba yakumva yokerwa nko mu mwoyo w'inkari, ibyo byo babyita iretrite. Hanyuma ikindi gishobora kuziraho iyo infection yabaye ikomeye, inkari ziba zinasa nabi, zishobora kuba ziri umuhondo cyane cyangwa ari umutuku, icyo gihe bahajemo n'amaraso, ibyo bita hematuria cyangwa hematuria. Ikindi ashobora kugira n'umuriro iyo yabaye severe, cyangwa akagira nk'umurwayi malariya, agashishira, imbeho, akababara mu mugongo, akaruka, yewe ibimenyetso byenda gusa n'ibya malariya. Aho iba yabaye infection iri severe, ibyo bita pyelonephrite. Ahanini ku bagore niho nibanda cyane, ntabwo wavuga ngo impamvu ibiteye ni iyi. Hari impamvu zifasha infection kuba infection. Icya mbere, hari abagore twahera uko abagore bateye. Abagore bafite umuyoboro w'inkari usohora inkari, buriya bita iretre, mugufi kurusha uw'abagabo kandi wegereye ibice bikunze kubamo za mikrobe. Ahanini ndavuga anus cyangwa mu kibuno, ikindi ni mu gitsina mu nda ibyara. Habamo za mikrobe zishobora kwinjira mu buryo bworoshye muri iyo iretre cyangwa umuyoboro w'inkari, zikaba zagera mu ruhago ariyo vesi. Ikindi cya kabiri, bishobora guturuka ku mugore ufite ubudahangarwa bwamanutse. Niba arwara diyabete, abenshi bakunze kurwara diyabete b'abagore bakunze guhura na infection urinaire kenshi, kubera ko umubiri wabo udashobora kwirinda kandi twa mikrobe twinjira mu buryo bworoheje. Ashobora kuba akora isuku nabi, nabyo ikaba inzira yo kwinjira. Hari abagore bakora imibonano mpuzabitsina ntibabe bajya kunyara ako kanya cyangwa ngo akarabe, bikaba byaba inzira zo kwinjiraho za mikrobe, ko ni ahantu hari za mikrobe zinjira mu buryo bworoshye. Umugore ashobora kuba adaheruka kubonana n'umugabo, nabyo bishobora kumutera infection urinaire, kubera ko hari twa mikrobe dushya tuturutse ku mugabo atazi, umubiri we utashoboye kwirinda. Ikindi, ku bagore bajya muri toilette, kujya kwihagarika, kujya kwituma bikomeye, akihanagura ava inyuma aza imbere, ntabwo ari byiza, kubera ko muri mu kibuno habamo izo za mikrobe, cyane cyane izitwa za Escherichia coli,
zibera mu rura runini zisokana n'umwanda munini akaba yazizamura zikaba zakwinjira mu ruhago no mu uwo muyoboro w'inkari. Bivuga ko umugore byiza yakwihanagura ava imbere ajyana inyuma kandi akanakaraba no kwihanagura akihanagura neza. Ibindi bikunze kubaho ashobora no kubikura kuri za infection zindi zo mu myanya myibarukiro, infection vaginale cyangwa infection sexuellement transmissible zituruka mu mibonano mpuzabitsina, za gonokokisi, za mycoplasma, izitwa za herpes. Ibyo byose bishobora, ni mikrobe zishobora kujya mu gitsina zikaba zanakwinjira no mu ruhago rw'inkari akaba yagira ikibazo cya infection. Ibyo ahanini turebye nibyo bishobora gutera ikibazo cya infection, ariko n'umugore ashobora kubikura mu gihe ari kwa muganga. Hari igihe bamushyiramo sonde. Sonde ubwayo ni inzira ya za mikrobe zishobora kwinjiriramo. Ashobora kuba yabazwe mu ruhago rw'inkari mikrobe zikaba zakwinjira, cyangwa afite n'ubumuga. Hari abantu bafite ubumuga mu mpyiko, ikagira impyiko zirimo zituma inkari zitamanuka neza, cyangwa mu miyoboro y'inkari yaba izo ureter cyangwa iretre zirimo utuntu tw'udusaho ibyo bita diverticule. Inkari zishobora gutindamo mikrobe zikaba zabona umwanya wo kuhakurira, niko nabivuga, zikaba nyinshi zikaba zatuma arwara. Ni byiza ko umugore anywa kenshi kubera ko nabyo bimurinda kurwariza infection. Inzira yo ya siège y'intuza ya toilette ya siège navuga ko iza mu rwego ruto cyane. Nabyo ni bimwe navuze ko isuku umugore arangije gukora gahunda ze zo kwihagarika zo kwituma agomba kwihanagura neza ava imbere ajya inyuma. Ku icyo gihe nta mwanya wo gukora ku kibuno ashobora kugeraho, cyangwa ku myanya ibyo bita perine hasa n'ahegera ku myanya myibarukiro ageraho. Infection urinaire ni indwara ivurwa, ni n'indwara ishobora kwirindwa. Ahanini kuyivura nta nubwo ari ikindi gikomeye, ko iyo umugore aje afite ibimenyetso byo kunyaragura, gushya iyo arimo kunyara, kugira inkari zihumura nabi, mbese ibyo byose duhita dukora ibizamini byacu byo mu nkari bikatwereka ko afite mikrobe runaka, tukaba twamuha antibiyotike. Icyo gihe ni ibintu byoroheje. Ikindi cyo kuyirinda ahanini ari nacyo nakwibandaho, ko ni ibintu bibaho gake ku muntu ukomeye ufite ubudahangarwa buzima, adafite diyabete, adafite agakoko gatera sida, atarwaye kanseri, atarabazwe ngo abafite iyo sonde, ashobora kwiha gahunda yo kunywa amazi menshi. Litiro 2-3 ku munsi ni litiro nziza, ni ibintu bifasha koza uruhago n'inzira z'inkari zose. Ikindi iyo umugore abonanye n'umugabo agomba kwihutira kujya kunyara ako kanya, agakaraba akihanagura neza aturutse imbere ajya inyuma. Ikindi cya gatatu ni ukumenya kumesa utwenda tw'imbere akadutera ipasi, akirinda no kwanduza aho mu myanya aho ajya kwituma muri toilette, aho hose za ga akoresha muri douche. Ibyo bintu byose ni inzira mikrobe zishobora kunyuramo. Infection urinaire ntabwo ari ikintu cyoroshye. Abenshi njya numva cyangwa nkasanga afite ibimenyetso amaranye igihe, yagerageje kwivura, yivurisha iki? Kunywa amazi gusa. Bambwiye kunywa amazi gusa, bagenzi banjye numva bisa n'ibyoroshye ariko ndabona bigenda bikomera.
infection urinaire uko igenda izamuka niko ishobora kwangiza impyiko kandi impyiko mu gifaransa bayita organ vital ni gice cy'umubiri kidufasha kuyungurura amaraso kivanamo imyanda yose iri mu maraso uburozi bwose ushobora kwinjira mu maraso iyo cyangiritse no gupfa ushobora gupfa bivuze ngo infection urinaire ntabwo ari ikintu cyo kwifata gufata mu buryo bworoheje bwo hasi wumva ko ushobora kwivura ushobora kuvura uko wiboneye imiti yose ikora ni ukugana muganga igihe cyose ugize akamenyetso ka infection urinaire cyane cyane ku bantu bafite ubudahangarwa bwamanutse ni ikintu kigomba kwitonderwa no ku bagore batwite ikindi ni ukubagira inama y'isuku muri rusange imyanya yawe myibarukiro gukaraba kunywa amazi menshi kunyara umaze kubonana n'umugabo kwihanagura neza nk'uko nabivuze izo ni ingingo umuntu ashobora kwiha muri gahunda ze za buri munsi zo mu buzima bwe akaba yakwirinda infection cyane ko infection yije ikaza kenshi niho haturuka kwangirika no guhora umugore ababara mu nda ababara mu ruhago tugakora ibizamini nta kintu kirimo ariko ahora ababara ko bimusigira impovu zihora zibabara abagore batwite ahanini ikintu cya mbere ni impinduka mu mubiri wabo bitewe n'imisemburo abenshi kubw'imisemburo bita progesterone iba myinshi uruhago rwabo rukora mu buryo bworoheje inkari zikaba zatinda mu ruhago no mu mpyiko cyangwa no mu miyoboro ya mikrobe rero utumikrobe twinjira tubona igihe cyo kuba twinshi cyo kwimultiplia tukaba twaba twinshi bikamuviramo infection urinaire bitandukanye n'umugore udatwite ko we umubiri we ukora vuba bimuha umwanya wo kunyara no kugira vuba ariko umugore agira icyo bita stase iyo utwite stase ni ugutinda kw'amazi kw'izo nkari muri iyo myanya ye y'imiyoboro y'inkari ikindi aratwite iyo atwise ni nk'aho uruhago rubyigana na nyababyeyi inkari zikaza gahoro ibyo ni bimwe mu bindi bishobora gutuma agira ikibazo cya infection urinaire ikindi inkari ze ni nk'aho ziba zirimo agasukari ziryohera mikorobe zikabona umwanya wo kuhakurira cyane niyo mpamvu tubwira abagore batwite kunywa amazi menshi kugira ngo impyiko ze zikore vuba anyaragure kenshi bimufashe ko asohora utwo tumi yoza uruhago rwe akenshi hari n'igihe umugore akubwira atwite ati ndanyaragura ariko wareba mu bindi bimenyetso ntibibe bihari icyo gihe kenshi ntabwo iba ari infection ni uko gusa umubiri we ufite amazi menshi impyiko ze zirimo gukora ziyasohora kugira ngo n'umubiri we n'uruhago rwe iyo myanda ishobore kuhavamo